Germaine wahoze akora uburaya ndetse na Ganza wahoze ari umurinzi w'abahanzi bakoze umuryango ndetse begurira ubuzima bwabo kwamamaza ijambo ry'Imana. Germaine kuri ubu ni umupasiteri terebo dishikinima horiyanga yanga, naho Ganza akaba umuhanuzi. Aba bombi bavuga ko amateka yabo yahise yari yiganjemo kujya kure y'Imana, ariko ubuzima bwabo bwose babuhariye Imana, bakaba baranasezeranye bakora umuryango. Uyu amaze kuba umugore wanjye, umugore mwiza ndagukunda cyane. Ndagukunda cyane. Basezeranye kwa 30/24, bakaba barasezeranye mu mategeko mu murenge wa Kimihurura, akarere ka Gasabo, mu mujyi wa Kigali. Nkuko twabivuze, bombi begura ubuzima bwabo kwamamaza ijambo ry'Imana. Germaine amazina ni Niragire Germaine, ni umupasiteri, akaba yarahoze akora uburaya, akaba yaravuze ko yanibaga. Naho Ganza amazina ye akaba Tuyishime Ganza Dieudonne, akaba ari umuhanuzi, akaba yarahoze ari umubonsi urinda abahanzi batandukanye barimo The Ben n'abandi bahanzi. Pasiteri Germaine Niragire, umubyeyi uvuga ko afite imyaka 35, akaba afite abana babiri, avuga ko ku myaka 12 yabaye nkunanira ababyeyi ajya mu myitwarire y'uburaya itarabashimishaga cyane. Yavukiye ku Kinama mu mujyi wa Kigali ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye, akaba yarakoraga uburaya, akaba n'igisambo cy'ingutu ku buryo yibaga n'abandi banyeshuri bagenzi be. Yaje gusoza amashuri yisumbuye akomeza muri kaminuza ya Yerika, aho yize umwaka umwe gusa ahagarika amasomo, hanyuma kubera uburaya yakoraga agenda azenguruka ibihugu bitandukanye. Muri ibyo bihugu harimo Uganda, aho yagiye ahura n'abanzi batandukanye nka Jose Chameleon, akajya mu Burundi, ndetse yanagiye muri Afurika y'Epfo. Ariko kujya muri Afurika y'Epfo yagiyeyo amaze kwiba miliyoni zirenga 50. Ayo mafaranga yarayibye ahita ajya muri Afurika y'Epfo, ubwo yarahunze. Muri ubwo buzima uyu mugore yahuye n'abagabo benshi, akaba yarabyaye abana babiri, umwe afite imyaka 10, ubwo yamubyaye afite imyaka 25, undi akaba afite imyaka 4, ubwo yamubyaye afite 31. Uyu mugore avuga ko mu buraya bwe yari igisambo cy'ingufu, yabwiye Inyarwanda ko yakagombye ko yarishwe n'abagabo yibaga, kuko yagiye abiba hakaba hari n'uwo yibye miliyoni 7. Muri ubwo bujura yari afite amayeri atandukanye yakoreshaga kugira ngo abibe, aho yabateraga imiti yabugenewe bakajya gukanguka yagiye nka nyomberi yabibye. Ikindi kintu cyamufashaga ni uko yari umukaratika, hatari buri wese washoboraga kumwisukira, akafite n'umukandara w'ikigina muri shotokan. Avuga ko yibagabaga mu busambanyi, yagize ati narasambanaga ariko nabagangamije icyo ndi bugukureho, nagukubitaga feneriga ugasinzira. Muri ubwo buraya bwarimo n'ubujura yari n'umusinzi, aho yavuze ko kugira ngo ashire inyota byasabaga nibura ikesi n'amacupa 8 y'inzoga, ubwo icyaka kikabona kuba cyagenda agahaga. Ibyo byose yabibayemo nyuma Uwiteka aza kumubonekera, yiyemeza kuyivamo. Bakaba ari umuvugabutumwa, ari pasiteri wigisha. Umugabo we basezeranye ari we Ganza Dieudonne, ubu ni umuhanuzi, afite imyaka 30, garushwe imyaka 5 n'umugore we. Akaba yaravukiye mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rusizi, yavukiye mu muryango w'abadivantiste w'umunsi wa 7, batumvaga ibyo kujya mu mwuka, gusa we byaje kurangira agiye mu mwuka. Uyu mugabo yabaye umubonso w'abahanzi batandukanye, cyane cyane iyo wajyaga i Rusizi nka Urban Boy, Queen Cha, Butera Knowless, Dream Boy na The Ben. Akaba yari yarakoze umubiri aho yabarindaga, ndetse n'ikigani nagendanaga nacyo banywagura umugi abandi barabasinze, nanjye nari n'umwe muri abo ngabo. Nagiraga n'ubugome, nagiraga n'urugomo, mukobwa mwiza nabaga mufite impande zange, nari umusambanyi nanywaga inzoga. Ibyo byose yabibayemo akaba yaravuze ko icyo gihe atarazi Imana, gusa mu bihe bya COVID bya bihe byari bikomeye, ibitaramo bitaba, ababonso batabona akazi, ngo Uwiteka yaje kumubonekera. Ngo aje kuboneka umuhanuzi amubwira ko adakwiriye kubarizwa mu byo yari arimo, bidatinze yatangiye guhanura, byari muri bya bihe bya COVID. Icyo gihe yatangiye guhanura, abari bamuzi Rusizi ngo bagiye bagira ngo yahanzweho. Yakomeje ivugabutumwa agera na Nyabugogo, aho yagiye akora ivugabutumwa, ariko byari bigoye cyane, gusa yavuze ko Imana yamubaye hafi. Byaje kurangira rero aba bombi bahuye barakundana, biyemeza kubana, babana, umwe afite abana babiri undi atabafite, nabo bakaba bavuga kuko byagenze batabasha kubisobanura. Ganza yavuze ko mu buzima bwe atigeze atekereza ko yazakundana n'umugore ufite abana, bakajya no gutera intambwe yo kuba babana.
gusa uyu mugore barasezeranye bakabazanakora ubukwe muri Nyakanga. Ikindi uyu mugabo yongereyeho nuko buri mukobwa wese yifuzaga yashoboraga kumubona, akaba yarari no mu rukundo n'umukobwa w'i Burayi, ariko yaje kumureka amureka kubera uyu Germaine bikundaniye. Ku ruhande rwa Pasiteri Germaine nawe yarafite ngo umusore bakundanaga, gusa igeno ry'Imana yabayoboye kugukundana, bitangira bafatanya ivugabutumwa, birangira bakundanye, umwe akaba ari umuhanuzi undi ari umupasiteri. Ganza avuga ko akunda cyane Pasiteri Germaine, ngo bahura byari mu bihe bikomeye ahatagiraga n'amavuta yo kwisiga ngo kuko yisigaga ubuto. Ganza yagize ati, uyu mugore ndamukunda mu buryo ntazi uburyo nabasha kubivuga. Uyu mugore mukunda urukundo rukomeye cyane kuko yaje muri gahunda y'Imana. Yakomeje agira ati, yajyaga yifuza ko duhura, akimara kuza abayuzuye umwuka w'Imana, ibintu yambwiye guturuka hasi kugera hejuru nta na kimwe yambeshye. Yongeyeho agira ati, iyi sura ureba itangiye gucya, ubu twahuye yisiga ubuto. Ubwo ni umugore we yavugaga. Nyuma yo gusezerana kwa 31/12/2024, ubukwe bwabo buteganyijwe kwa 28/2024, umuryango ukaguka bagakomeza ivugabutumwa. Nibitwagarukaho, mwakoze kumva iki kiganiro.